But the pastor, icyo kirakomeye. Nawe gabanya iki ntacyo nzakora. Simbizi niba amajwi mesha yemeye iki. Ukazana Bibiliya zirihe bumbura mu bumbure taza gufashwa mutabisoma. Yesaya 58 umurongo wa 8 hepfo dore ngaho. Ukazana birebe. Ukazana aba nimbona murabyemeye. Ndabasaba tubishyire he? Sibyo kuboko. Harya nuko he? Iburyo. Kwiburyo. Kwiburyo. Kuboko kwiburyo bifite icyo bisobanura. Kumuseruka rukambye agiye gukora akoresha ukw'iburyo. Cyatanu se ntiyaguhaza. Abariho duha. Ese ibintu by'Imana nta rusaku rubamo. Umuntu atanga icyo afite. Udafite icyo atanga. Ugisaba uwo mwegeranye. Ibyo kuvuga ngo ntacyo duha ntabwo tubyemereye umunsi. Ko tubonye inyungu zirimo. Mu gitondo azindutse kuri breakfast. Umureti ufite imbuto na biriya bintuze biriya bitukura kiriya kinini bamanyagura watermelon. Arota neza umuntu zaburi nshya muyifate mu mutwe. Ndabasaba munayiganireho. Ndabasaba n'abazatangaza ubu butumwa mu ikoranabuhanga naho bizagera hose. Ndabizi ko biteguye neza. Muzabimvugire mubibwire n'abandi. Iyi ntego tugiye kwiga iravuga ngo ni ibyiza byo kugira neza. Ngaho mubiganireho rero. Ibyiza byo kugira neza nibyo tugiye kwiga kandi mbonye abantu babiganira badaseka ubwo munamwe mfite ikibazo ari intego uganira useka. Ibyiza byo kugira neza muri Yesaya ngiye kubereka ibintu 17 byiza byo kugira neza. Ndababwira n'ibindi biri mu isezerano rishya hanyuma umwanya tukoreshe neza tuze gukomeza gutarama tumva n'indirimbo. Murebe ijambo riri muri Yesaya igice cya 58 turasoma duhereye ku murongo wa 7 Yesaya igice cya 58 murongo wa 7 karavuga ngo kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe ukagaburira abashonje ukazana abakene bameneshejwe ukabashyira mu nzu yawe wabona uwambaye ubusa ukamwambika ntiwirengagize bene wanyu. Ibyo bintu mwabyumvise ibyo mubikora. Murebe umurongo wa 8 maze rero umucyo wawe uzahera ko utambike nk'umucyo nk'umuseke ubukire bwawe
muvuge murabona ibanga ryo gukira vuba murashaka gukira vuba zano bamenyeshejwe umushyire mu rugo gukiranuka kwawe kuzakujya imbere kandi cyubahiro cy'Uwiteka kizaba kigushoreye maze n'utarazi nugira gute Uwiteka azagutabara nutaka azavuga ati ndi hano haleluya niwikuramo agahato no gutunga urutoki no kuvuga nabi ariko ibintu nta nubwo bigoye gutunga urutoki agahato no kuvuga nabi vuga uti ndabivamo usibye ibintu numva bigoye ibi rero ni ubyikuramo ukihotorera umushonji ugahaza umunyamubabaro umucyo wawe uzahera kuvira mu mwijima kandi urwijiji rwawe ruzatamuruka haba amanywa y'ihangu Uwiteka azajya kuyobora azahaza ubugingo bwawe mu bihe by'amapfa azakomeza amagufa yawe uzamera nk'urutoki rwuhirwa kandi uzaba nk'isoko y'amazi idakama n'abazagukomokaho bazubaka mu matongo ya kera yasenyutse uzongera gushinga imfatiro zariho ku ngoma nyinshi kandi uzitwa uwica ibyuho kandi usibura inzira zijya mu ngo amen nari ngiye kubasaba ngo iteraniro ryose muvuge amen ndashaka iteraniro ryose mwese muvuge amen Imana ishimwe cyane ibi bintu ni 17 ibi bintu ni 17 biri muri gahunda y'umuntu wakoze neza Imana izamwitura harimo bike nza kubahaho ingero ibindi tugakomeza kugenda tubiganiraho kuko nyuma yo gusoza iri teraniro amateraniro n'ubundi arakomeza akomereze mu ngo zacu aho turi hose tugende tuganira ku by'Imana ubu buhanuzi bwampaye iyerekwa ku bantu batatu aribo tugiye kuganiraho uwa mbere ni Yonatani uwa kabiri nuriya mudamu uri hariya mu byakozwe n'intumwa w'inshuti yacu abantu b'i Yopa bakubaganiye bakamuzura muramwibuka yitwa nde wone turamuvugaho uwa gatatu ni nyiritorero Yesu na magambo yavuze ari muri Matayo gice cya 25 arimo dukopeza ibizatuma twicara iburyo muri iyi minota rero ngo urugendo tugiye kumarana ngaya magambo tugiye kwiga ngizo n'ingero tugiye gufata tubanza twumvikane kuri aya magambo muze gufashwa no kwitera hejuru no kuzura umwuka wera mufite aho bifa
nurekura ugatanga ibyo kurya byawe ukagaburira abashonje ikimurumva mwagishobora ikimurumva mwagishobora kandi barebe mu maso mutaza kwemera ibintu mbona mutakora nurekura nimubyumvise se ugatanga ibyo kurya byawe ukagaburira abashonje wowe wari kubirya ukabirekura nimubyemera nkabareba mu maso nkabona murabyemeye nkabona murabyemeye waregende b'umuntu nkamenya ko abyemeye ndabasaba tubishyire mu bikorwa nimbona murabyemeye ndabasaba tubishyire he sibyo kuboko harya nuko ahe iburyo kwiburyo kuboko kwiburyo bifite icyo bisobanura ko museruka rukambye agiye gukora koresha kwiburyo ni murekura mugagaburira abantu mubonye inyungu zirimo nimbona murabyemeye tukabyumvikana iri teraniro rirarangira tugaburiye abantu bangana nk'uko tungana uko sibyo maze abashinzwe kuzabatushyirira mukabudushyirira abantu mugategura iki terane mukavuga muti bantu b'Imana bantu bari mu bitaro bantu barwaye bantu mushonje dufite ibiryo tuje kubaha itorero ryaradutumye ngo tubagaburire nimugaburira benshi Imana izaduha umugisha haleluya ubwo rero uba utanga ibiryo byaguhaza cyatanu se ntiyaguhaza abariyo duha si ibintu by'Imana nta rusaku rubamo umuntu atanga icyo afite udafite icyo atanga ugisaba uwo mwegeranye ibyo kuvuga ngo ntacyo duha ntabwo tubyemereye uyu munsi ko tubonye inyungu zirimo nabonye n'abantu batazi gutanga iyo umusabye ituro arariguha bwira uti ndashaka nanjye gutanga mpa 200 nanjye nshyiremo maze tugaburire benshi murabyemeye uyu mwanya murawumpaye kugira ngo tuze gushaka igiseke tugaburire abantu bashonje muzamure ibiganza ndebe Imana ibahe umugisha duhe Imana amashyi ndabona hari abantu bemeye gukora iki giterane gifite intego mu Baheburayo 13 murongo wa 16 havuga ngo kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe ngo usange abantu bagiye mu bindi ibyo babyibagiwe Imana yatubushije niyakira n'ubyibagirwa nzafata mikorofone mwibutse korari muririmbe mwibutse ariko kugira neza ntituzabyibagirwa kubera iki ngo ibitambo bisa bityo nibyo binezeza data agaseka haleluya kavuga tubwo bafashije nanjye ngiye gufashwa muzi ko Imana igifashwa bamureba Imana iri guseka ejo bundi ngo izakora igiterane cyo guseka ngo Zefaniya niwe wabihanuye aravuga Imana iri muri wowe imbere ni intwari kandi irakize ngo izakwishimana ngo iruhukire mu rukundo rwayo ngo ikunezererwe iririmba tekereza Imana iri kuririmba eya muri wowe umenya ayewe icyo turacyumvika nabemeye ndabakunze cyane icya kabiri ukazana abakene bameneshejwe ukabashyira mu nzu yawe ati pasta ati icyo kirakomeye nawe gabanya iki ntacyo nzakora simbizi niba amajwi menshi yemeye iki ukazana bibiliya zirihe bumbura
mubumbure taza gufashwa mutabisoma Yesaya 58 umurongo wa 8 hepfo torengaho ukazana birebe ukazana abakene bameze bate bameneshejwe ukabashyira he mu nsu yawe hano biragoye ariko biragoye ariko kindi kandi wazana umwe ndi no kazana undi ndi no kazana undi none se munumva bidashoboka kubera ko kuri uyu muntu wameneshejwe wageze mu rugo niwe umugisha wawe uriho kowe yari yarabuze icumbi yari yarabuze aharara yari yarabuze uwo yita mama yari yarabuze uwo yita papa none uramuzanye umushyize mu rugo ahise kwita dadi mu gitondo azindutse kuri breakfast umureti ufite imbuto na biriya bintuze biriya bitukura kiriya kinini bamanyagura utamerone bakambwira ngo karibu ku meza ati none se tibe birya gute mukamwigisha uko babirya bakagira ngo ni igihaza ariko ukamubwira uti kino cyo barakigotomera ko abakire burya bazi kurya noneho ukamubwira uti ibi nabyo bari bikoresha bakabaho ukamubwira uti karibu ku meza ukamuha keya yari yarameneshejwe muzareba impamvu ibihugu bya bizi gufasha mu makompasiyo bitera imbere muzareba impamvu hari igihugu gifite abantu benshi gifasha uwiteka giha umugisha muzareba u Rwanda rwacu imigisha ruzavana mu kwakira impunzi mu kubona abantu bo mu bihugu babuze ubuhungiro rukabifatira ruti ni mwizi wenda abandi bakabisuzugura bate se kubera iki kubera iki ariko u Rwanda ruti ni muzi iyo bahageze tarabye Imana rizana nabo hari imigisha Imana iha igihugu gifasha hari imigisha Imana iha umuryango ufasha hari imigisha Imana iha umugabane ufasha hari imigisha Imana iha korali ifasha hari imigisha Imana iha itorero rifasha niba mwumva munyitabe muti amen muzana umuntu wameneshejwe ukamushyira he ukamubwira uti hano hari ahantu ho kuryama ukamushyira mu gitanda kiri mu itara n'akameza ukamushyiramo na televiziyo ukamubwira uti hariya rero iriya shene buriya mushobora kureba amakuru ati nanjye se ukamubwira uti nawe ukamuryamisha mu mashuka y'umweru n'amakuvurere y'umweru umuntu wariye neza waryamye ahantu heza arota neza arota neza umuntu uvuga neza muzakurikirane ahantu yarerewe muzasanga ari ahantu bavugaga neza noneho wajya kurangura kubera wa muntu wazanye Imana igahita iguha isoko ukunguka miliyari ukagira inyungu abana bawe bakagira ubwenge ukaramba kubera wa muntu wasenga tuwiteka tutabare dore umwana wacu ararwaye uwiteka agahita asubiza ngo ndi hano haleluya presense y'imana yazanywe na wa muntu mwakiriye abantu benshi bajya bashaka imigisha batazi kuyikorera ngo barashaka imigisha ariko twavuga ikimuhesha umugisha nta akumva yavamo nimukora ibi hari bizavamo kumuzana ushobora no kumukodeshereza inzu muri kubyumva ibyo ukamubwira uti iyi nzu
ndayiguhaye uzabe muri iyi nzu Imana yadutegetse ko tuyikubakira ukayibamo hakitwa iwawe uratekereza kutamuzanye se ugatuma umuntu agiriwe ariko arareba biteye mwashatse ukuntu twubakezo tukazana uwamenyeshejwe tukayimutuzamo tugakora igiterane tukaririmba turiyo mukareba ukuntu mwuzura umwuka wera wa nyaho turiyo muri iyo nzu nimwe nk'abareba twayitashye kandi yari yaramenyeshejwe tuti iyi nzu yose ni yawe ufite ibyumba bitandatu na sare zimwe bakarabiramo kabashyiramo n'intebe gakora naho kurira gahita mukurana na korotire mugashyiramo na jaride mukamubwira ati aha hantu Imana iratubwiye ngo tuhaguhe tugahita tubahamagara ati nimuze dutahe ya nzu wowe waba umeze ute muri icyo giterane waba urimo wivugisha ibiki ntimwabikora Imana iduhishurire baririmbye itorero ry'Imana Imana iduhishurire aho tuzavana umugisha hari abantu bumvise nabasabira umugisha abakodesha Imana ikabaha amazu yanyu ariko mukibuka uwamenyeshejwe hari abantu bafite business bari kubona zamenutse tubasabira umugisha uko ijuru rizagutabara nawe uzibuka wa muntu mwaba murimo hano ngo mvuge haleluya haleluya Imana ikugirire neza nawe ugirire abandi neza ababyizeye muzabibonesha amaso yawe muzabibonesha amaso yawe wabona uwambaye ubusa ukamwambika iki mwagishobora akorera Yesu muraho neza mukora uru rutonde rw'abantu mugomba kwambika ese mufite imyenda ingahe mu mavarisi n'isuku muri ko murayigira gute kweri pirize mushake urutonde mwaretse tugakora igiterane dufite n'imyenda dufite n'ibiryo dufite na mitiweri harya iyi periyode se kwishyura mitiweri murebe umuntu waba uri muri iterambere ndavuga ati nzishyura mitiweri guti wateranye n'abantu beza gutya bakomeye gutya bafite amafaranga mwishi gutya nk'amafaranga ndi kubona mufite umuntu akabwirirwa yateranye natwe akaburara yasengeye hano muvuge ngo no hano harimo abantu bafite imyenda batazi umubare wabaza ngo ufite amashati angahe bikamugora hano harimo abantu bajya kwambara bigasaba inama protokoli umugore agaterana n'abana b'imfura dadi umusarambara iki bagategura inama bigahinduka batashobora yambaye kositime y'umukara oya uyu musarambara arashe burodo umwana umuhungu ati jya biriya sinyikunda ngenda ashaka ko yambara giri hari gari yo kwerutse kuvana mu bushimana yazambara umudamu ati oya iyo nanjye sinyikunda ngenda ashaka burefose yababa we za burefose za giri za ruje burodo amashati y'amabara yose amakaruvati y'amabara yose Imana yavuze ngo niwambika uwambaye ubusa ukamureba umuntu utashaka kwambara ikoti rivuye mu Bushinwa ukamubwira utari kositime nakuzaniye ishasha iyo na karuvati yayo n'ishati yayo ugahita uyimuhereza ntazakwibagirwa kandi imyenda ntizashira iwawe umwuzukuru n'umwuzukuruza iteraniro munyikirize muti amen hagwa bigoye igikenewe gusa no kubiganirizwa abakene turi kumwe nabo kugira ngo tubamare ubukene
abashonje turi kumwe nabo kugira ngo tubagaburire. Ntukarye wenyine, ntukabe mu nzu nta mushyitsi uhari, nta muntu uri mufasha. Imana izaguha umugisha udashira. Imana izaha umugisha n'abuzukuru n'abuzukuruza kubera igikorwa cyo kugira neza. Narakoze gutegura igiterane gifite intego nziza nk'iyi. Nari ndimo senga ahantu narindi ntari kuwiteka. Iyi nyigisho ndayishobora gute ko ari nziza? Ndakoresha iminota nte. Ubu twaganira, tugakomeza tukaganira, kuko ni nziza cyane. Ni nziza cyane. Nanayivanyeho n'umugisha mwinshi cyane. Nimukomeza no kundeba jyewe nabaha n'ubuhamya. Abaha ubuhamya. Mugire neza, Imana izabaha umugisha. Haleluya. Kandi mbagira inama n'ukundi kuntu bagira neza. Kambabwira ukuntu nabigenje. Umunsi umwe ndi mu rugo, numvise ijwi rirambwira ngo jya mu rusengero. Njya mu rusengero. Muri urwo rusengero mpasanga umwana ubabaye, uri mwurira, agiye kujya kwiyahura muri Nyungwe kubera ijambo ribi yari yumvise. Imana irambwira ngo mubwire ngo humura, humura. Mwarimu siko ari n'abantu baba bakeneye ijambo ryiza gusa. Rimubwira ngo komera, mu ijuru hari Imana itabara. Mubwira gutyo. Ati none se president, njye nari president wa korali icyo gihe, ndi umunyeshuri. Imana irambwira ngo nubwo wowe kuri ubu udafite ubushobozi bwo gufasha uyu mwana, ariko abantu muziranye bafite ubushobozi, mukorere ubuvugizi. Imana iradusaba no gukora ubuvugizi. Icyo cyonyine nicyo nakoze. Mpamagara umugabo w'inshuti yanjye. Imana yari imaze gutabara mpari, yamuhaye akazi numva, imuzamura numva. Mpitamuhamagara ndamubwira nti hari umugisha ashaka gukorera, hari umwana ashaka kuha ishuri akajya kwiga mu wa kane. Ahita nsubiza ati ndarimuhaye. Nti ndashaka kuba umwana uzajya umugaburira. Ati ndabyemeye. Ndashaka kuba umwana azari wawe ukamugaburira. Ati ndabyemeye. Haleluya. Icyo mvuze cyose akabyemera. Ni njye wavuze bikeye. Kubw'uwo mwana ngiye gusenga. Imana irambwira ngo nguhaye buruse zidashira. Amen. Muhe Imana amashyi mutayamenera. Buruse zidashira. Inama y'itorero ihita iterana. Baravuga ngo Claude Rudasingwa agomba kujya kwiga teoloji kandi tukamurihira. Nitanjya kwiga. Niga teoloji imyaka itandatu, niga na siyansi zimene imyaka itandatu. Mitanjya muri universite. Mitandihirwa n'abasuwisi. Iwacu ni mu Rurenda mu Macyazo. Nta musuwisi. Uziranye na data. Nta musuwisi twari tuziranye mu bisekuru by'iwacu, ariko umusuwisi aziranye na Yesu. Imana yakuzaniye ikigega kivuye mu busuwisi kikagutunga. Barandihira njya muri kontabilite mu ishuri rya universite ryo kuri Piyasi. Ndabaze ni abantu bandihira ni bande muri kontabilite? Barambwira bati ni abasuwisi. Nimunumbwira amazina yabo njye mbasabira umugisha. Barambwira ngo iby'amazina byihorere, ujye usabira umugisha ubusuwisi bwose. Niba amafaranga yandihiye yavuye, mpita niga iyindi diplome y'ibintu bigendanye na conflict management. Mpita ndihirwa n'Abayapani. Iwacu ni mu Rurenda mu Matyazo.
sobanurikirwa ukuntu mu Japan yohereza amafaranga ku mwana wo mu rurenda. Mumpere Imana icyubahiro. Ibintu by'Imana tubabwira birafatika. Haleluya. Ndiga ndarangiza mpitanza i Kigali. Imana irambwira ngo nkomeje gukingura imiryango ugiye kwiga. Niga masters muri teoloji. Ndihirwa n'Abadage. Sinabikubwiye Abadage. Abadage umwana wo mu rurenda mu Marshyazo. Ndangije masters n'Abadage bohereza amafaranga. Imana ntibeshya. Imana ni museruka rukambye mbabazi rukundi nkabinkinjurira ngabo. Yitaramanye natwe buri gihe duserukana insinzi. Imana umubabare kawumaraho. Yatuvanye mu mubabaro ituzana mu mubare none dufite umubano. Yadukuye mu matanura ya kumuriro itugaburira mata itubuza kwifata ku matama. Yadukuye mu nzangano iturinda inzagwa twibera mu nzandiko. Haleluya! Ni nsize na yuse musaruka rukambye nyita mbabazi rukundo. Ni Imana nyamana. Nyama. Ushobora gukora ubuvugizi gusa Imana ikagutabara. Ushobora kubwira umuntu uzi ufite ubushobozi. Tunabonye umuntu twagirira neza. Yesu agahita abiheraho akagutabara nawe. None wabuze ubufasha ubura n'umutima mwiza. Kubwira umuntu neza cyangwa kurangira umuntu aho yatabarirwa byo wabigerageje kwimana nabyo wabiguheraho umugisha. Ngana ku musozo kugira ngo dutange ryaturo. Mwanyemereye nkababwira Yonatani. Mbabwire Yonatani isubi gihe murataha se ariko murabanza mwumva ijambo ry'Imana. Yonatani yakwije Dawidi amukunda nkuko yikunda amuha ibintu bitanu. Aragenda abona ko Dawidi akeneye umwambaro arawumuha. Yujishira umwambaro we arawumwambika. Amuha intwaro, amuha umwitero, akora n'ikintu gikomeye amuha umukandara. Afata umukandara ati mwana w'Imana jya ukenyera, akuramo uwo yambaye awohereza Dawidi. Biravuga ngo aramukunze nk'uko aramusura. Amusura ni mu ishyamba. Dawidi ari mahunga. Amusanga mu ishyamba amukomeza ku Mana. Aramubwira ngo witinye. Kuboko kwa data Sawuli ntikuzagushyikira. Haleluya! Aramuhanurira. Aramubwira ati kandi data nubwo arimo guhiga nawe arabizi. Arabizi ko atagushyikira. Turi ku meza twarabiganiriye ko atagushobora. Yica buri mabayo yigisa nkana arabizi ko umwami ari wowe. Wowe uzaba umwami wa Isiraheli. Njye nzaba uwa kabiri kuri wowe. Aho kuvuga ngo ubwami ni ubwe kuko ari umwana w'ibwami, aravuga ati nzemera mba uwa kabiri ariko umwami ni wowe. Dawidi yibuka amasezerano ibyo yari yarabwiwe. Dukeneye abantu bo kudusura bakatwibutsa amasezerano y'Imana. Imana ikurinda abaza kuguhuhura no kukumara mu imbaraga. Imana izane abakongera mu imbaraga. Imana izane abakubutsa amasezerano y'Imana. Dawidi arangije kubuka amasezerano y'Imana umutima usubira mu nda atawi Uwiteka. Nari nzi ko kubwira ishyamba n'izi imbeho isezerano ryavuyeho aho uracyarikomeje. Ndashimira Imana ku isezerano rikomeje. Dawidi ageze rero imbere y'ubwami, ageze ku ntebe y'ubwami ahita akoresha inama ya guverinoma. Yibuka ko ari umuhungu wo kwa Yesayi. Yibuka intebe yagezeho. Yibuka aho byavuye. Ahita akoresha inama ya mbere.
arabaza ati haba hari umuntu wasigaye wo kwa Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana ku bwa Yonatani. Haleluya! Ngo mugirire imbabazi z'Imana ku bwande ku bwa Yonatani. Imana igushyire iguhe kuba wagirira umuntu neza, hanyuma abantu bose bazabona neza biguturutseho ku bwa Yonatani. Ndashaka kugira ngo nkugirire neza, ariko abantu bigiye kuva. Hari umugabo wigeze kumpa ibintu bitanu, hari n'umugabo wigeze kumpumuriza. Ku bw'uwo rero ndashaka kuba warasigaye ngo mugirire neza. Hari umugabo witwa Siba rero aravuga atarahari, ariko wumva itiku tarahari. Turi kumwe. Siba araza ngo ageze ate arahari, ariko amugaye ibirenge. Kuba avuga ngo aramugaye yabyongereho iki? Bari bamubajije gushyiramo ngo aramugaye, bari bamubajije. We yagombaga kuvuga ngo uwo muntu ageze ate arahari, ibya defo ntabivuge. Tekereza nk'uwavuga ngo muri korali abakorera Yesu haba harimo umukobwa warangije kontabilite, nawe ukavuga ngo arahari ngo ariko aracyererwa. Aracyererwa barabikubajije? Ako kantu wongeyeho niko nk'ako kantu babongeraho nakiki? Ako kantu muzi impamvu bakongeraho kugira ngo umwami abihindure? Ariko ndashima Imana, umwami ntiyigeze abihindura. Haleluya! Nubwo muri Yerusalemu hari itegeko rivuga ko ufite ubumuga atahagera, Dawidi yahise aricisha mu murongo aravuga ngo mumutumire aze muhoyose amashyi. Mumutumire aze. Gutumira Mefibosheti akagera ibwami byatumye Imana ikomeza ingoma ya Dawidi. Haleluya! Ntizanyeganyega Imana yaramasezeranye ngo nguhaye imbabazi zidashira. Nuza n'uwameneshejwe ukamushyira mu rugo, Uwiteka uzajya utabaza avuga ati ndahari. Mefibosheti ahageze yikubita hasi, ibyiringiro byari byarashize kugeza wavuga ngo ntiyabaye intumbi y'imbwa. Dawidi aramubwira ngo humura. Ndashaka kubabwira mwese uko muri aha ngaha, humura. Ufite ibintu bimuteye ubwoba, humura. Mu ijuru hari Imana ikomeye. Aramubwira ngo imisozi yose yari yo sokuru Sawuli yose ndayiguhaye. Ndashimira Imana ishobora kwibukana Mefibosheti. Aramubwira ati kandi wowe ntitaye ku bibazo ufite utikururiye, kuko ubumuga afite yabutewe n'ibibazo ntabwo ari wowe bihisemo. Arambwira ngo bazajye baguterura bakwishaze ku meza yanjye, wowe tuzajya dusangira iminsi yose. Ikindi, uyu mugabo utashakaga yuko ugera hano afata isuka, we n'abahungu be 20 bajya guhinga. Niwe wavuze ngo uramugaye. Ubwo wavuze ngo uramugaye rero ntiwabasha guhinga. We nafata isuka n'ufite amaguru wajye guhinga. Ushobora kwifuriza umuntu ibibi, ibyo bibi bikabanza iwawe. Kandi uko umwifuriza ibyiza, ibyiza nabyo bizabanza iwawe. Iteraniro twese tuze gusenga twifuriza abantu ibyiza. Nukwanga umwifuriza ibyiza. Nuzi wakuvuze nabi umwifuriza ibyiza. Nuwakwanditse w'indirimbi umubwira uti wowe Imana ijye iguha ibyiza. Uko nguko ni wo muti wo kurama kwifuriza abantu ibyiza. Haleluya! Mbabwire gato kuri mushiki wacu Doroka. Njyewe njya ntekereza kuri bariya abantu bamuzuye havuga ariko biriya bintu babikoreraga ikikweri. Ngo agira ate? Ngaho nimureke mbabwire.
yongera abadodere kuki iyo pa hariya hose ari doro kudoda wenyine kuki kuki bo badashobora kudodera abandi bagashaka kugeza naho yitahiye bamuzure ngo komeza dode wenyine kuki bashaka ngo komeza vunike kugeza naho yiruhukiye bamukure ngo garukaze afata imashini akomeza dode kuki bo badashobora kumukuraho impano ngo ibyo yakoraga nabo babikore none se ubuko yapfuye ubu ngubu none ndiri kudoda ubusaba zongera bamuzure bazahora mu byo kuzura se niba hari impano wabonanye mwene so akaba yaratashye wowe iyo mpano ye nawe sigara uyikora muha imana amashyi atari umuntu wenyine buriya bazuriraga ikidoruka nta kibazo mujye mubonamo cy'ubunebwe cyo kwanga gukora ngo kanaka akore ngo nguriya ngo ufite amafaranga ngo atange menshi hanyuma se wowe watanze kuri make ufite petero bamutumaho bati ntitumushyingura niwe tudodeye kano gakanzu niwe wakadudodeye ntabwo tumushyingura mbese abo yigishije ababikoraga reba kuki batahise bafata ibitambaro kuko yitanga agasamwe mwakwitanze kuki ushake kanaka abikore kuki ataba wowe murimo muranyumva baramuzura njyewe nta kindi numvise bibiri yavuze ariko sinzi ukuntu yabarebye avuga mu gituza cya Aburahamu ega ubu muratekereza kweri ubu kweri ni nkuye ubu muntu ariye kubara ingenda ubu muntu ariye ngo nge nongere ndode ntahaga abapfakazi mutareba n'abafashaga mutareba ubu muntu nguriye iki kwa bunarindi iyi ni ibiki munzanye koko ko mwabibonye mbikora kuki jyewe wemaze gusinzira mutahise mudoda iyindi myinshi mwaretse hano mugatenga tugafungura nyine iyi kampani ya doruka tukadodera abapfakazi imyenda tukadodera imfubyi ubu muri gusenga ngo asuke muhari mwabikoze se ko yabikoze murebe uwa gatatu tukasenga mwami yose yavuze ngo iki yaravuze ngo azabwira ab'iburyo nari nshonje muramfungurira nari nambaye ubusa muranyambika nari mu nzu y'imbohe muransura none se ko tubona dufite ibibazo bikubaho ibi bintu tubwiye twarabikoze ati mwarabikoze ryari cya gihe mwabikoreraga umuntu woroheje muri bene data yari jyewe ndashimira yesu ko yadukopeje aho tuzavana amanota torero ry'imana mwahaguruka tugasenga imana tukazasaba kuzagira iherezo ryiza tugasaba gukora ibyiza tukiriho tugasaba imbabazi ku byiza imana yatubwiye gukora tutakoze muhaguruke ku maguru abiri mwese dusabe imana imbabazi dusenge imana mbasabe mwese muhumirize turebe mu mitima yacu kuzana umushonji ukamushyira mu rugo rwawe urumva uzabishobora kugaburira umushonji kandi kuwambaye ubusa urumva uzabishobora aho imana yabikubwiriye kuki utabikoze muhumirize maze dusabe imana imbabazi tuyisabe n'imbaraga muri iki giteranyo duhembura maze tumenye ibyiza byo kugira neza buri wese atekereza kuri iri jambo n'abari onorayini muritekerezeho iri jambo imana iri gushakaho iki iri kugushakaho iki iri kugusaba kugira neza kandi kugira neza kwawe bizagukurikirana n'abana bawe n'abuzukuru umuntu uzamura ikiganza n'ushaka kwakira yesu kugira ngo amubere umwami n'umukiza muri iki giterane ushobora no kuba waraguye nta n'itorero ufite usengeramo uze gukizwa maze nawe ujye usengera hano niba uhari wowe uzamura ikiganza gutya maze dusenge tujye gusenga imana uwiteka mana yacu iri teraniro ni ryiza cyane uka wera ari muri iri teraniro dusanze tugomba kugira neza dusanze tugomba gukora imirimo myiza ayiwe tata turasaba amaso y'umwuka guhishurirwa
tukamenya icyo ijambo ryawe risaba tukamenya icyo umwuka wera ari kubwira itorero. Haleluya, haleluya, Yesu we, dukeneye umwuka mwinshi utuma tukirebaho, dukeneye imbaraga, dukeneye andi maso atuma duhishurirwaho imigisha yakiri. Iteraniro ribabarire abantu bose twasuzuguye ijwi ryawe utubabarire aho tutakoze ibintu nk'ibi by'ibitambo byiza byo kugira neza. Bibiliya yatubwiye ngo kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe aho twabyibagiwe. Tubabarire Mana, tubabarire. Icyo twarakibagiwe hari ibindi twibutse, ariko tubabarire kwibagirwa kugira neza no kugira ubuntu. Kwa Bibiliya yatubwiye ngo ubone ibyo bitambo ngo nibyo binezeza Imana. Iminsi dufite yo kubaho kuri iyi si turasengera ukora ibikunezeza. Iba ari yo ntego y'itorero, iba ari yo ntego y'abahanuzi bari hano, abavugabutumwa n'abashumba, abaririmbyi, abakristo n'abashyitsi, abazumva inyigisho bose turabasengeye. Tugira intego yo kukunezeza Mana. Turagushimira kubw'imbaraga nyinshi ufite mu itorero kugira ngo amaso yacu ahumuke turebe. Turagushimira izi mbaraga z'ijambo, turagushimira umwuka wera, turagushimira iki giterane, turagushimira iyi ntambara y'umwuka wera, turagushimira iri jwi, iri jwi ritwibutsa kugira neza buri wese ashingiye ku mbaraga afite. Mana, ndagushimiye. Ababihana b'ubwa mbere, ababaguye, ababaza mu itorero, wandika amazina yabo mu gitabo cy'ubugingo, n'abazakizwa nyuma kubwira ijambo, abo bose turabasengeye kugira ngo bazakora imirimo myiza izabaherekeza. Icyubahiro n'ikibi cyawe n'ubutware n'ubushobozi bibi byawe mu izina rya Yesu tuvuge amen. Muri Yesu amashyi, Imana ibahe umugisha. Munzanire rya biseke twakire rya turo mwambwiye. Buri wese arebe abashonje yagirire neza, kagaburira, urebe abo wakwambika, urebe abo wagurira mitiweli. Mube mufata amashakoshi ndimi. Ndabona ari mu mama wenyine ufashe ishakoshi, izo ngizo kumuziki ziri hasi. Dutore ngiyo iyo ngiyo y'umukara. Mani baho umugisha. Sana hano tutangire ituro hano. Hereza pasiteri wa mukuru kurazo azamfasha umurimo. Yewe mpereza muri iyi zone, pasiteri nawe akorere muri iriya zone. Muzane tugaburira abantu b'Imana. Ndabageraho namwe muhumure, abandi namwe muhaguruke muze mushyiremo hano, abandi mushyire hariya. Uwera aho ngaho kuba pasiteri n'abagore b'abashumba. Imana ibahe umugisha. Uzane icyo ufite, Imana iragushyira mu mubare w'abasuye. Nibagaburira abantu ibihumbi bibiri, natwe twabigezemo uruhare, Imana natwe izaduha umugisha. Turakurindira humura, umutima mwiza ndi kubona mufite, uratuma hari umuntu wari uburaye nawe urya. Nitugura mitiweli umuryango wose ukivuza umwaka wose, urumva nta mugisha tuzavanamo. Uzavuga se ngo wari warabuze uburyo, kandi Imana yafunguye iki giterane cyo kugira neza. Iki giterane cyaje kugira ngo nawe uboneke mu bazasura, mu basura abarwayi, mu bafasha abakene, nawe ubonekemo. Kandi kubw'umugisha ufite, nta muntu utanga icyo adafite. Nubwo yaba amafaranga 100 cyangwa 200 ariyo ufite, ukore uko nguko, sigaza yatike yo kugutahana. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Ndabarindira muhana inzira, Imana ibagirire neza, Imana iguhe umugisha. Ntuvuge ngo ni makeya niyo ufite, Imana iraguhera umugisha iyo ngayo utanze, kandi Uwiteka asubizaho muvange. Mureke tugure mitiweli, tufashe abashonje, tugure umwenda, tugure amakositimu. Abazajya mu Bushinwa mwumvise ukuntu muzabigenza, mwabyumvise? Hari abayafite kuri telefone, mukanya nabo turabayiha nimero, mubanze muzane aya makashi,
ayangaya na yarabarika imani baho mugisha mwe mubiganiraho mutere ku bungu buko ko nange nta kintu ndi butange mwege mwakoze nkiramo nayo ngayo basigaje kuri telefone ndaje mbafashe shyiramo nayo muhumuri ndabageraho ngari mwaje mwasanze hari imbere okay karibu mushyiremo mwashyizemo umuntu wasigaye muri zone mane kuri telefone kuri telefone niko bari kumbwira mumpereze telefone tuyibabwire mwarimo azayambwiriye telefone abantu benshi bari kumbwira ko bayafite kuri telefone mwababwira rero kugira ngo nabo bakorere imana korera imana nta gihombo kirimo telefone ni 07 68 69 74 14 ni ya mutongere Hedenize niwe sosiale uwo ku buryo gasoro muri mwe akoze 07 68 69 74 14 subiremo 07 68 69 74 14 ayumvise zero karindwi umunani umunani mirongo itandatu n'icyenda 77 14 ngiri yari hariya akoze agira ngo tugiye kwa turi byiza ku bantu b'Imana Yesu nashimwe kandi twumvise yuko ugomba guhera kuri bano bamwe bakekaga yuko yenda hari bagutekereza nabi boherezaho imigisha baturehe ibyiza bifurize umugisha w'Imana bifurize guhirwa bifurize guhabwa n'imigisha kandi bifurize kugera kure Yesu nahabwe icyubahiro haleluya haleluya turi tugiye gukora turasabira umugisha bakoze n'abazakora ariko tubanze twaturi imigisha ku bantu b'Imana muzamure ibiganza tubibwire Yesu data wa twese turagushimiye turi mu mwanya mwiza wo kwaturi imigisha ku bwoko bw'Imana twaturiye umugisha ku bantu bose mwami Yesu duhesheje umugisha abantu bose mu izina rya Yesu ari abitorero ari abakumenye n'abatakumenye tubasabiye ibyiza tubasabiye amahoro tubasabiye kunguka tubasabiye gutera imbere tubasabiye amafaranga tubasabiye umwami Yesu imigisha y'Imana mu izina rya Yesu turi imbere y'Imana reka ubwoko bwawe ibyo batuye mu nshuti zabo ubikore nk'Imana ibyo twatuye umugoroba ibyo twavugiye imbere yawe
wabyumvise turagushimiye ntabwo ari dorokasi ugomba gukora nako turi imbere yawe mu izina rya Yesu kugira ngo duhinduke abakozi bawe duhinduke ibikoresho byawe mwami turagushimiye uyu mugaragu wawe uyu muja wawe uyu mwana wawe ibyo twatuye uyu mugoroba n'ubireme muri iyo miryango n'ubireme mu bantu bawe n'ubireme mu batarakumenya mu izina rya Yesu ari mu itorero ari mu gihugu cyacu abakuye umugisha bahereza umugisha n'abananiwe bahereza umugisha ineza y'Imana igere ku bantu bawe neza y'Imana igaragare mu iteraniro mu izina rya Yesu Kristo twakiriye imigisha Imana itanga iyi neza nituzeho kubwira ijambo kubw'uyu mugoroba umugisha w'Imana abamaze gukora uyu murimo w'urukundo n'abatwiteganya mu izina rya Yesu turabasengeye ari none n'ejo turakwinginze kugira ngo imigisha y'Imana ize mu izina rya Yesu reka umugisha w'Imana ubwo iteraniro kandi ibyo twatuye ubireme ubikore ubisoreshe imbaraga zawe kandi bitubere ibintu bizaduhesha kugira ubuhamya bwo kuvuga ineza y'Imana turagushimiye kubyumvise mu izina rya Yesu tubisabye mwese muryango wa amen. Amen, amen, amen.